Halo. Ni kuri polisi. Aha none hari akantu nari nshaka kubabaza. Mwaravuze ngo iyo umuntu yibye muramufata mukamufunga imyaka 2. None njyewe narindi kugira ngo, urumva, narindi kugira ngo njyewe ngende inze mumfunge izo myaka 2. None nimva muri gereza nzibe, ntimumfunge kuko muzaba mwaramfunze mbere. Hari icyo byaba bitwaye se? Ah, oya, nta kibazo. Nje ndaza mumfunge mbere imyaka 2, nyuma yaho ninziba ntimuzongere kumfunga. Yo yo yo, nk'uko mubibona turi kumwe n'umusaza, yamamare. Kabisa. Umunsi namumanuye. Rugerero, si ajya ni Rugerero. Rugerero sector. Sector. Sector ntabwo Umunsi umwe. Ajya Rugerero sector nje ndonize. Ni umurenge wa Sector ajya Rugerero. Aha, umurenge gwa Rugerero. Bimwe bitaga segiteri. None si utuye mu gwe murenge? Mu murenge wa Rugerero, ntabwo None ari si kure. utuyemo hagati cyangwa ni ukutubeshya? Wowe uri mu murenge cyangwa uri iruhande rw'umurenge? Ndi mu murenge. Kukomeye mwana gitifu, ndawubagamo, none wowe utuyemo. Urumva se, nonera. Urandekeje ndagapfusha Rugero inyange, utuye mu murenge gwa Rugerero. Kabisa. Mo hagati? Yes. Wanjye utuye ku ruhande rw'umurenge. Ubu ngubu urumva bigusaba kugenda gake ukaba wituye muri Mahoko. Ukaba wituye muri Mahoko. Aha abazi Mahoko n'igisenyi rero, aho hantu niho turi. Baravuga ngo nda nubwo ndije kandi nawe ndi kubona ndi igisore. Reba ukuboko, reba ukuboko. Nibarebe, narateruye ndagapfusha Rugero inyange. Yo abasaza, murabibona ko twazanye umusitari yamamare. Kabisa. Twamuzanye kabisa. Ibintu biri Twamuzanye. kugenda neza rero. Uyu munsi turi kuri ino channel yawe, komeza uyivuge kugira ngo bakande amasubscribe. Yes, channel yanjye yitwa Future Line TV. Future Line TV. Uyu muhungu rero iriya channel nshaka yuko tugenda tukayifollowinga, tukanayisharinga nk'uko mwasharinze yamamare, mugasharinga ndi kwa Mitsutsu, ndi kwa Regisi ndetse n'ibindi byamamare bitandukanye. Aho ngaho rero ni uyu muhungu nshaka ko tumwuzuriza sub 1000, kandi tubikore mwakabyaramwe. Mwandike na comment, simuvuge niba umuntu yakoze akantu kazima kaba kagutuka. Sinabikora umusa, sibyo se? Aha muri uyu mwanya ubu buno tuvugana wifuza iki ubu buno? Sha ewa, ubu buno. Ubu buno. Icyo kintu icyo kintu uvuze ko kiremereye. Ubu buno wifuza iki? Ntuseke, sibyo? Ikintu uvuze kiraremereye. None ubu buno ushaka iki? Uri kumva wifuza iki mu iterambere ryawe? Nari nkandagiye mu bintu bitagize. Uri kumva wifuza iki mu iterambere ryawe? Ubu ngubu rero, ubu ngubu. Ubu buno. Ehe, ubwo urashaka mvuge ubwo ngubwo uvuze? Simbizi. Nge rero mvuze ngo ubu ngubu Yego. ndashaka yuko Imana. Bro. Ndi Imana mwa, nje ndi Imana. Mukore subscribe. Aha nta bindi. Kuri channel yitwa Future Future Line TV. Future Line TV. Sibyo? Uzabikora nje nzamugura n'akarindazi ka sengani, azandike comment asigemo na nimero, njewe arebe ko ndazacira sengani y'akarindazi. Nindabikora ndagapfusha Rugero inyange, imbeba zo mu nzu yacu zose zizapfe zishire, kandi ndazemeraga nazo. Sure. Ye. Ko kari akaboro nako ni itungo rimeze neza. Tana turiya tuboro tu erega iyo turi no mu nzu ndagugiraga n'irungu, uravuga ati: "Ah, irungu warigira gute?" Si niyo ibisambo bije hari igihe gahita gakikubita ngo Bata umuntu araje. Gakikubita ku isafuriya. Wabibonye? Bagahita birukanka, hafata umuntu yaraje yaraduhitanye ndagapfusha Rugero inyange. Manu, uzi amakuru yanditse? Amagi. Kari akantu. Amaki? Amakuru. Kari akantu kitwa ipanya mu gihe ururimi rw'Igiswahili. Agipanya. Ni imbeba. Igipanya. Murabi igipanya. Uzi ko iriya mbeba muri Kongo ari imari? Hoya. Barayijaga. Muri Kongo bazaze mbere ibipanya byinshi rero. Barayijaga mara yanjye. Byose biba byabaye. Uretse ndaje ngo uhamagare, ndaje ngo uvugishe, hari akanuza twari turimo. Aha, dukomeze. Urumva? Ari bamuhamagaye. Bari bampamagaye. Kari akantu baragacuruza. N'abantu babisekeyemo, ariko nta kibazo, nibyo dushaka. Mwaba ari abantu biriya mwa kiriya gihugu Cya Kongora. duturanye. Ba bandi badurumaga baduru ajya ni kwirukanka cyane, batabivuze ngo mu kwirukanka ni hari kudume, ajya no kudumera biriya bintu, système yo kwirukanga bakubita igikompora kimwe ukabona umuntu yacomotse yagurutse. Ubu si no. Ni ukudumetsa. Oya, kwirukanga vuga mu bundi buryo. Umuntu ngubu ngukubise ikintu ukirukanga, wabyita ngo iki utabivuze mu kwirukanga? Sha bro. Wabyita kunyerera. Icyo Kinyarwanda ko kinshanze. Burya hari ukunyata, babyitaga no kunyata, sinzi, ariko nyine mwumve ni hahandi bakubitaga umuntu, bakubita igikombora kitanamugeza, akirukanga atazi n'ibyabaye. Tubivuge ngo kwirukanga, barirukangaga. Aho ngaho. Azayigwa ndagasa. Aho ngaho rero. Ewa, iriya panya cyangwa iriya mbeba barayirya. Kiriya kiboro barakirya? Barabirya. Bazaze Ewa, tubibire. aba ari inyama iteye ubwoba, utabyumva ari akantu gaciriritse. Ese kumva inyama iteye ubwoba, njye nta kintu kirantera ubwoba. Ntukanda aya ya wakandagiye muri. Yewe bakunzi ba Future, we bakunzi ba Future, mbe uyu nawe ambereye uwundi munyarwenya mwakabyara mwe, nubwo atari umunyarwenya cyane, ariko amerewe umunyarwenya. Bro, reka mbabwize ukuri. Yego. Ni umusaza yankoreye umuti. Ujya tugomba Wahuje ubwo bwa mbere tunahuje. Tuvuye no kunywa n'akantu, ariko ntabwo ari inzoga, ni udufanta. Ni amafanta. Ni akantu. Ni akantu. Tuvuye kunywa kakaze kabere, tuvuye kunywa. Ubundi iyo tuvuze akantu, akari kuko se aba ari akantu tujya dufite nk'aka nyine. Umuntu nakubwira ngo mwana wamba akantu, uzamukubita akazamba aka uko uzaba ufite kose, uzakamukubita, uzamuhaye akantu. Si byo se? Ubundi ubutunzi bukomeye ni ibyishimo hereza umuntu. Cyane. Akantu ntabwo ari ngombwa ngo bibe ari ibintu binini cyane. Umuhereza akantu ko ufite. Akakunyuze ubona yuko Byose nawe nyine ukamuhereza. Urakamuha, urakamuhereza, ibintu bikajya mu Cyane. So, Aya, ewana, ubwo rero ntabwo ndi bumurekure gutyo gusa. None none turagira utera. Sha, kudushyiriraho nk'akantu k'agakomedi. Kanze Ntabwo ngwereke. nakurekura Kanze gutyo. ngwereke cyangwa. Halo. Ni kuri polisi? Aha, none hari akantu nari kubabaza. Mwaravuze ngo iyo umuntu yibye muramufata mukamufunga imyaka 2. None njyewe narindi kugira ngo, urumva? Narindi kugira ngo njyewe ngende inze mumfunge izo myaka 2, none nimva muri gereza nzibe ntimumfunge kuko muzaba mwaramfunze mbere. Hari icyo byaba bitwaye se? Ah, wajya, nta kibazo. Nje ndaza mumfunge mbere imyaka 2, nyuma yaho ninziba ntimuzongere kumfunga. Sawa, nta kibazo. Uri kumva, uragenda gukiba, ariko uragendaga bakabanza bagufunga, urumva? Bamara kugufunga, nyuma yaho bakazagira ute? Bakazaba ukaziba ntibagufunge. None ndi baba baragufunze mbere. Ubu ni None se bagufunga kabiri. Ni ugutanga avance. Uba ugiyeyo kubera muri iyo minsi nta mirimo uba ufite, waziba ntibagufunge. Ni nabyo byiza. Umusaza rero akaba adushyiriyeho akantu keza cyane. Ni umuntu w'umugabo cyane. Ni Ujya umwana tugomba mwiza. kubikora nk'abasaza. Ni umwana mwiza, njye namukunze. Namukunze, ariko bitari bya bindi by'iyi minsi Byandi namwe by'amagambo. Mwumvise ngo tubivuze twaba twiteranyije. Cyane. Murabizi namwe. Yego. Ni umwana mwiza, by the way, mumufollowinge. Cyane, kuri Yamamare Comedy. Mumukunde. Yamamare Comedy. Yego. Aho ngaho ni kuri YouTube. No kuri TikTok na ni guco. Ni gutyo. Na za Instagram na FB. Ewana. No kwa Mitsutsu ndiyo, kwa Regisi hose, izo filime zose nzirimo. Bagereyo naho kabisa barahasanga Yamamare. Yamamare. Ok, reka tugushimire wowe wabanye natwe kandi wakomeje kwishimira ibintu twakoze. Yego. Uri umuntu w'agaciro kandi ukomeze ubane natwe umunsi ku munsi. Wakoze cyane nawe. Nanjye ndagushimiye, fata n'umukono mwa. Wakagira inka n'abana we, nanjye ndagushimiye, komera cyane, uri umugabo. Tuzigire twese Namwe cyane. mwese ndabashimiye, ndabasuhukije mwese, mukomere cyane. Kandi Imana ikomeze ibishimire. Ndibashimiye, ibishimire mu by'amashimwe, ndaruvuga ngo ibashime nyine, ngo ibishimire. Ariko unashimwe n'Imana byaba ari sawa. Aha, ibashime rero, ibishimire. Imana ishimwe, ibishimire. Itwishimire. Twishimire. Itwishimire, inatwishimire. Byose twishimire, inatwishimire. Eyo, asante sana, asante sana. Ni Future Line TV. Aha, Mungu Komeza awabariki. kubana natwe. It's a Yamamare your Comedy. boy Yamamare Comedian. Murakoze cyane. Thank you.